ubucuruzi n'inganda mu iterambere. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere ni ikiganiro mugezweho na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Kibagezaho ibikorwa byose bifatiye kuri iyo minisiteri nk'urwego rushyiraho politiki, amategeko ndetse n'amabwiriza bigamije guteza imbere ubucuruzi n'inganda. Kibagezaho kandi amakuru ku bikorwa binyuranye by'iyo minisiteri ndetse n'abafatanyabikorwa bayo. Muri iki kiganiro mushobora gukurikira uko ubucuruzi buhagaze, bwaba ubw'imbere mu gihugu, ubwambukiranya imipaka cyangwa hanze y'igihugu, ndetse n'ubw'ibikomoka kuri peteroli. Ikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere kivuga ku bucuruzi buciriritse bw'abanyamyuga n'abanyabukorikori, gitinyura abantu guhanga umurimo, ubucuruzi bw'inganda nto n'iziciriritse, ubw'inganda nini zihakaza abantu benshi, gushakira amasoko umusaruro, ndetse n'amategeko agamije guteza imbere ubucuruzi no kurengera abaguzi. Inshuti bakunze b'ikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere mutegurirwa na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda, twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyo kuri uyu mugoroba. Bimaze kumenyerwa ko Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda itegura buri mwaka amarushanwa y'abanyabukorikori. Buri wese n'ibyo ashoboye guhanga bagahurira hamwe, bakahangana, bakarushanwa, hakagira abatsinze. Muri uyu mwaka wa 2014 nabwo iryo rushanwa ryarateguwe. Muri iki kiganiro turabagezaho uko imyiteguro imeze, aho igeze, abagomba kuyitabira ndetse n'abafatanyabikorwa batandukanye muri icyo gikorwa. Muri iki kiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere muri kumwe na Vincent Mpakaniye usanzwe akibagezaho. Imwe mu nkingi z'ubukungu bw'u Rwanda ni imirimo inyuranye yunganira ubuhinzi n'ubworozi. Tuvuze nk'ubukorikori tubusangamo byinshi twifashisha mu buzima bwacu bwa buri munsi, harimo ibikoresho, imitako, imyambaro n'ibindi. Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda muri gahunda yayo yo gufasha ba rwiyemezamirimo gutera imbere kurushaho, yitaye by'umwihariko ku banyabukorikori. Aba tubasanga mu bikorwa binyuranye hirya no hino mu gihugu. Kuva mu mwaka wa 2011 buri mwaka hategurwa amarushanwa yabo, bagatoranywamo abindashyikirwa, bakabishimirwa, maze bikabatera akanyabugabo ko gukomeza kunoza ibyo bakora. Ayo marushanwa akunze kwitwa HEAP mu magambo y'impine y'Icyongereza, ari byo bivuze Handicraft Excellence Award Program. Madame Claudusenge Annonce ashinzwe guteza imbere ba rwiyemezamirimo muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Arabanza kutwibutsa icyo HEAP ari cyo ndetse n'intego zayo. Hashize ndumva ari imyaka 3 Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda itangije gahunda y'amarushanwa mu banyabukorikori, abanyamwuga batoya n'abaciriritse, mu rwego rwo kubashishikariza kugira ibihangano bishya bikoranye ikoranabuhanga, nanone bakagerageza gushyira udushya mu bihangano byabo, kubera yuko ku masoko hirya no hino nkuko munabizi isi iragenda yihuta, biba bisaba ko kugira ngo umuntu ahangane ku isoko agomba kugira agashya ashyira mu bintu ageza ku isoko. Niyo mpamvu rero mu rwego rwo guteza imbere ubukorikori bw'u Rwanda hagiyeho iyi gahunda yo gushishikariza abanyabukorikori gutekereza bishya, bagahanga bishya, ariko nanone banagendeye ku bikenewe ku masoko. Nanone iyi gahunda twavuga ko iri no mu rwego rwo kongera ubwiza bw'ibihangano nyarwanda bigera ku masoko, kuko turatekereza isoko rya hano imbere mu gihugu ryagutse, ariko nanone nk'uko mubizi hari n'isoko mu karere ndetse no hanze mu mahanga. Ibyo byose rero iyi gahunda yagiyeho kugira ngo yifashishwe mu kubaka ubushobozi ndetse n'ubumenyi mu banyarwanda b'abanyabukorikori. Aranadusobanurira kandi ko imitegurire y'aya marushanwa iri kugenda iva mu maboko ya Minicom ije mu maboko ya ba rwiyemezamirimo b'abanyabukorikori. Ubu ni inshuro ya 4 bigiye kuzakorwa, ariko uko twagiye tubitegura twanashyiragamo n'abanyabukorikori kugira ngo nabo ubwabo babigiremo uruhare rukomeye, kuko twatekereza ko
uko imyaka izagiza ibyiza ni uko banabyitegurira. Muri uku kubitegura nyine nk'uko nabivuze twafatanyaga n'abanyabukorikori, byaragaragaye kandi ni nabo banabyifuje bati ubu noneho aho tugeze mwaratwigishije, hari byinshi tumaze kubona, turimo tugenda dukura, mugende muturekura akaboko buhoro buhoro natwe turebeho koko twaba twishoboye. Niyo mpamvu rero uyu mwaka byarubahirijwe, ubu abanyabukorikori nibo barimo bitegurira iyi HEAP, aya marushanwa ya umwaka wa 4, ariko nk'uko nyine byumvikanweho Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda iri inyuma yabo, tubagira inama ndetse mu myiteguro baraza tukabagira inama, tugakorera hamwe inama, ariko ibintu byinshi akaba aribo bafata iya mbere. Bwana Rugero Paulin ahagarariye indashyikirwa zagiye zitsinda mu myaka itandukanye muri ayo marushanwa. Aha aratubwira umwihariko w'imitegurire y'iryo rushanwa muri uyu mwaka wa 2014. Imyiteguro unavuga ko igeze ahantu heza, kubera ko twateguje abanyabukorikori bazitabira HEAP ya 4, ku buryo n'ubu turacyabibutsa kurushaho gukora ibihangano byinshi kandi byiza bishobora kujya ku isoko bikabona amafaranga. Niwo mwihariko w'iki gikorwa. N'ubundi ibyo bintu batuye bakora, ariko uyu mwaka turabashishikariza gukora ibintu byinshi kandi byiza bishobora kubona amafaranga ku isoko, bishobora gucuruzwa bikabagabonera amafaranga ashobora kubagirira akamaro. Ubu noneho rero hari umwihariko w'uko twari tumenyereye ko Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda ariyo yateguraga amarushanwa y'abanyabukorikori yabaga buri mwaka. Ubu birasa naho bigenda bijya mu maboko yanyu. Mwatubwira se ni iki muri gukora kugira ngo uyu mwihariko wa HEAP 2014 uzagende neza kandi wikorewe n'abanyabukorikori ubwabo? Iyi HEAP ya 4 twebwe turimo kuyitegura, ntabwo ariko twanyuranije na Minisiteri cyangwa Minisiteri tuyigizeyo. Oya, ibyo twifuza kugeraho tubibwira Minisiteri ikadufasha mu gukosora kugira ngo tutandukanye na politike bari bafite bategura kino gikorwa. Gusa twebwe icyo twabasabye, twababwiye ko twifuza ko yakorwamo abazaza kurushanwa ari abari baratsinze HEAP ya mbere n'iya 2 n'iya 3, kuko tumaze kugira abantu 215, akaba aribo twifuza kuzareba aho bageze muri iyo myaka 3 bari bamaze bahabwa amahirwe yo gucuruza ibihangano byabo hano. Ese bungutse iki, bageze kuki, kuko hagomba kugaragaramo udushya. Gusa ubwo twabiganiraga mu nama yaguye na nyakubahwa Minisitiri, tubimugejejeho yarabishimye, ariko yifuza ko haramutse hari n'undi munyabukorikori mushya waba ushaka kugaragaza agashya nawe tutamuheza. Ubu rero nabwo twatangiye kubabona abashaka kuza kwiyandikisha, turabemerera, ariko bafite ibishya bitandukanye n'ibyo twari dufite. Bwana Rugero yakomeje atubwira kandi uko ibikorwa nyirizina by'irushanwa bizagenda. Uyu mwaka rero ntabwo tuzakora selection duhereye mu turere ngo tujye kuri province. Selection izakorerwa hamwe i Kigali. Kubazaba babishaka babyifuza kuza kugaragaza ubuhanzi bagezeho, ubuhanga bafite mu myuga yose itandukanye. Bikazakorwa rero mu matariki 18 na 19 z'ukwezi kwa 6. Bikazakorerwa hano kuri iri duka mureba Ikaze showroom, kuko ni naho icyicaro cyabo kiri duka, niho ibikorwa byabo biri. Ubwo rero tukaba dushishikariza abantu cyane cyane abanyabukorikori kuzakora ibihangano byiza kandi byinshi, bakazitabira amarushanwa kuva ku itariki ya 18, kuko impamvu tuvuga kuri 18 nibwo mu by'ukuri igikorwa kizafungurwa. Uzaza kuri 19 ntabwo tuzamwakira. Ku itariki ya 20 rero uwo munsi abazaba batsinze ko tuzaba twamaze kubamenya, hari indi test bazakora iri live, televiziyo izaba ihari, bashobora kuba abakurikira televiziyo bishobora kuba byabiriho, cyangwa se icyo dushaka nuko bizakorwa abanyamakuru bareba, umuntu akamenya ngo koko uyu muntu niwe nyiri kino gihangano. Ibihangano bizaba byarushije ibindi kuba byiza. Tuzafata babiri ba mbere muri buri mwuga. Uwo munsi ku itariki ya 20 nimugoroba ku gicamunsi tuzahurira kuri hoteli yitwa Remigo, dusangira ikirahure, dutange n'ibihembo. Aho ndetse akazaba hariho n'uburyo bwo kwerekana ibihangano byatsinze byarushije iby'abandi kuri buri gihangano. Mwatubwira se yenda ubushobozi mwumva mufite muri icyo gikorwa, ariko by'umwihariko niba hari n'icyo mukeneye ku zindi nzego
zaba iza leta cyangwa se izindi nzego zinyuranye kugira ngo koko icyo gikorwa kizagende neza? Twebwe rero ni gushishikariza abagenzi bacu guhanga ibintu byiza mbisubiremo ariko bishobora kujya ku isoko bikamabona amafaranga. Ahangaha muri iri duka ntabwo dushaka ntabwo ari muri mizi, turashaka kuzana ikintu, ukora ikintu gishobora kukugirira akamaro, ukabona amafaranga, ugafasha, ugatera imbere, ugateza imbere nabi wawe n'urugo rwawe cyangwa se n'umuryango wawe. Ni ukuvuga icyo dukeneye ku zindi nzego nka minisiteri ifite inshingano ubukorikori mu gihugu, icyo tuyikeneyeho cya mbere ni ukugumya kutuba hafi. Ni leta, minisiteri ni nk'igihugu niko navuga, ubwo ari leta ifite izo nshingano, ni ukuvuga ngo ntitugomba kujya kure yayo, ntigomba kujya kure yacu, igomba kugumya kutuba hafi, kuko usanga abantu benshi dukeneye amahugurwa. Jye nyine se nakwishyurira amahugurwa n'undi muri segiteri zitandukanye. Minisiteri idufasha kumenya kudukorera ubuvugizi, ibyo tubikeneyeho cyane ko iyo abantu batangiye kwishyira hamwe habazwa ibintu byinshi, amategeko, kujya mu nzego zitandukanye. Itubaye kure rero ntaho twagera. Nko muri kino gikorwa by'umwihariko uburyo giteguye, nababwiye ko ariko turi kubikora, ariko ntidufite ubushobozi bwo kwandikira meya ngo tumusabe ko azafasha abantu bazava nko mu karere ka Ngororero kuzaza muri competition, kuza kumurika ibintu byabo kugira ngo baseleksionemwe abahanga. Ibyo byose ni byo dusaba nka minisiteri ko yadufasha kubwira abayobozi b'uturere, kuzorohereza abantu babo baturuka muri utwo turere, kubazana n'ibihangano byabo, selection yarangira ndetse bakazabafasha no gutaha. Utazazamo azaba acikanywe. Sinifuza rero ko hari umuntu wacikanwa n'ibyiza biri muri kino gikorwa. Kimwe mu bikorwa byavuye muri aya marushanwa akunze kwitwa HEAP ni inzu yitwa Ikaze Showroom. Ni iduka Minicom yafashije abanyabukorikori kumurikiramo no gucururizamo ibihangano byabo. Twashatse kumenya kandi uko iyo nzu ikoreshwa n'icyo imaze kugeza kuri abo banyabukorikori b'indashyikirwa bagiye bagaragara mu myaka itandukanye. Rugero Pole nabyo yakomeje abidusobanurira. Abanyabukorikori batsinze HEAP uko bamaze gutsinda mu myaka 3 yabanje mu 2011, 2012, 2013. Abo bantu bose batsinze bemererwa kuzana ibihangano bakora, si ibyo barangura, ni ibyo bakora ubwabo, bakabazana bikaza gucururizwa ahangaha. Amafaranga avuyemo arabagarukira. Ni ukuvuga ngo twumvikanya nabo amafaranga 90% ahabwa nyiri igihangano cyangwa se bene ibihangano, hanyuma 10% avuyemo akadufasha gukora imirimo imwe n'imwe ikorerwa hano muri no duka ryitwa Ikaze Showroom. Ku bijyanye n'amasoko se yenda haba mu gihugu imbere cyangwa se no hanze yacyo, muhagaze mute? Murabona biri gutera imbere kugeza ku ruhe rwego? Urwego ruriho uyu munsi rurashimishije, bigaragarira mu biro byo mu bitabo abantu bacururizamo, ariko bigendana none n'igihe hari ubwo muri periode amafaranga batariho, ariko iyo hariho amafaranga abaguzi baraboneka, cyane abatugurira n'abanyamahanga. No kubyerekeranya n'amasoko yo hanze, nyine no gushakisha hari ubwo uyabona cyangwa ntuyabone, turacyashakisha cyane ko amikoro yacu yarataraba menshi ahagije. Turi kumwe kandi na Madamu Uwanyirigira, by'umwihariko akaba ari umunyabukorikori, ariko akaba ari nawe association ICAR yashinze gucuruza ibihangano byabo umunsi ku wundi muri ya nzu yitwa Ikaze Showroom. Madamu rero watubwire se nk'umunyabukorikori ishema wumva ufite ryo kuba uri muri iyi nzu itatswe n'ibihangano bitandukanye hirya no hino, ariko noneho unakira abaguzi umunsi ku wundi? Ndi umwe mu ndashyikirwa mu mfura za HEAP. Nkaba naragiriwe n'icyizere n'abanyabukorikori bagenzi banjye cyo kunsaba kubacururiza ibihangano byabo umunsi ku wundi. Iminsi yanjye yose mba ndi hano, ngiye kumara umwaka nkorera hano. Ngiye mbona abakiriya dufite ahanini ni abanyamahanga kurusha abanyarwanda, ariko n'abanyarwanda bake bashoboye kuhamenya bagenda bazana abandi buhoro buhoro, kandi niyo umwe azanye undi ubona byishimiye kuko ahabona ibihangano by'umwimerere by'u Rwanda kandi byiza, kuko biba byarabanje gutoranywa kugira ngo byinjire hano. Ntago haza ibyo tubonye ibyo ari byo byose, haza ibyiza kurusha ibindi. Ubundi hari icyo bitumariye twebwe nk'abanyabukorikori, nk'abanyamuryango ba ICAR,
kuko dutangira hari abantu benshi bakuraga ibintu ariko ukabikora ubibika nko mu rugo cyangwa uzategereza exposition iba rimwe mu mwaka cyangwa ukanabitanga mu babicuruza barangura ariko ugasanga wowe urakora bo bakunguka wowe usa nkaho uri umukozi wabo gusa ariko utunguka. Ariko aha bituma tugera ku isoko direct, igihangano wakoze kigacuruzwa ku giciro wishyiriyeho kandi cyiza, kandi n'abakiriya batugana kenshi batugaragariza ko ibiciro byacu ntabwo bikanganye, ntabwo biri hejuru ugereranyije n'izindi objet d'art kuko zo ziba zaranguye ariko twe tuba twabyikoreye. Dukomeje ikiganiro cyacu rero ubucuruzi n'inganda mu iterambere. Muri iki kiganiro twabagejejeho uko imyiteguro y'amarushanwa y'abanyabukorikori asanzwe buri mwaka aho yabigeze. Tunaganira rero n'abanyabukorikori nyirizina batangiranye n'aya marushanwa. Uyu mwaka ugiye kuba wa 4. Batubwire mbere na mbere icyo aya marushanwa amaze kubagezaho, icyo yabunguye mu bikorwa byabo by'ubukorikori. Nitwa Mugemanga Augustin, abankora ibintu bikomoka ku ruhu, hanavuga inkweto, imikandara, amasakoshi, ibintu bijyanye n'amahoteli, za mini z'amahoteli, utu tuntu batwaramo fagitire mu mahoteli, inkweto z'abakozi mu gikoni ku mahoteli, protokole z'amashambure, mbese ikintu batwaraho imfunguzo n'ibindi bitandukanye ariko bikozwe mu ruhu. Ngewe HEAP nengukiyemo byinshi. Mbere ubundi warakoraga ariko nta soko ufite. Ahangaha rero urebye niho isoko riri, kuko ibyo nkore mbizana hano, nabizana hano ushaka byinshi ndari bike akavuga ati si umuntu ukora ibi bintu ninde twamubona gute. Hano ku ikaze kuri iduka bagita bantelefona bakavuga ati hari umuntu ufite komande imeze gutya gutya. Ubwo rero urumva ko nungutse amasoko ndetse ndacuruza byinshi kurushaho, ku buryo ubwo ndabonye umuntu wo muri Canada ushaka ko tuzakorana, namuhaye chance y'ibyo nkora kugira ngo abe inyamamarize hariya, nawe afite iduka hariya abikora ariko bivuye hano mu Rwanda ari nge babikoze. Uri mu myiteguro kimwe n'abandi banyabukorikori yo kwitabira iri rushanwa rya 2014. Ubu se noneho uzazana ibyo wazanye muri imyaka 3 ishize cyangwa se hari umwihariko wumva uko ngira ngo ubukorikori cyangwa se n'ubundi buhanga bwose burakura? Byose birashoboka. Ushaka kuzana icyo wakoze ubushize cyangwa ikindi kintu hanze, ariko noneho cya kindi wazanye ubushize hakaba ari ikindi kintu wahinduyeho. Ikindi navuga ni nk'ibintu by'amasoko, amasoko yo hanze. Tubonye ukuntu twagira kontwari muri ibyo bihugu wenda biri muri African Community, buri gihugu hakamo ibihangano by'abanyabukorikori bo mu Rwanda, byadufasha cyane kuko ubwo n'amasoko twaba twaguye amasoko. Hari Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda yakomeje kubaherekeza kuva iki gikorwa cyatangira kugeza uyu munsi. Hari icyo ufite kuyibwira cyangwa se kuyishimira? Hari izo ngendo shuri, hari izo byo kwamamaza ibikorwa byacu, hari abantu bakoraga mu giturage ariko batazi nuko banki zikoreshwa, abo bazana ibintu hano amafaranga yabo bakabashyira kuri banki. Ngiye ndumva Minicom nta buryo ntayishimira, nako nta n'umunyabukorikori utayishimira. Turi kumwe kandi n'undi munyabukorikori nawe uyu ukora ibyo tukunze kwita amatablo ashushanyijeho. Reka atangire atwibwira, aratubwire icyo kuva atangiye kwinjira muri aya marushanwa amaze kunguka abikesha HEAP. Kubona igihangano cyawe ugikura mu giturage ukakigeza mu rwego rw'igihugu, ahantu gishobora kubonwa na buri muntu wese, ni ikintu gikomeye cyane. Iyo niyo nyungu ya mbere. Kuba ikintu cyari kiraho mu murenge kikazamuka kikagera mu rwego rw'igihugu kandi cyari cyiza, kikagera ahantu abantu bose abanyamahanga bashobora kukibona batateze ngo bajye hirya no hino, nicyo ni ikintu cyiza cyane. Iyo ni intambwe ya mbere numva nateye kandi nanjye yaranshimishije. Wenda mu bijyanye n'amafaranga ndacuruza, ibintu byanjye byarakunzwe cyane nongere cyane, kuko iyo urebye nk'imibare buri kwezi umuntu acuruza ubona ari ikintu gishimishije cyane, kandi ubona ko n'abantu babiboneye hafi bahise babisamira hafi, ubona ko bise bitanga umusaruro. Aranakangurira bagenzi be b'abanyabukorikori
cyane cyane urubyiruko ko bakwitabira iri rushanwa kuko iki ari cyo gihe cyo kwigaragaza. Minicom yarakoze cyane. Muri make navuga ko Minicom yafashe umunyabukorikori ikamuhuza n'umuguzi. Icyo ni ikintu nayishimira cya mbere, kandi ikindi cya kabiri Minicom yafashe wa munyabukorikori imwereka urwego ahagazeho mu rwego rw'igihugu. Hari abanyabukorikori hirya no hino mu gihugu banakora yemwe ibintu byiza rwose bimeze neza, ariko bataragira ubwo bushake bwo kwitabira amarushanwa nk'aya. Hari ubutumwa bwihariye waba ubafitiye? Ubutumwa naho abanyabukorikori bagenzi banjye bakora umwuga w'ubukorikori, cyane cyane wenda nk'abakora nk'umwuga nkora wo gushushanya, baba bari hirya no hino batitabiriye aya marushanwa pe, tubyumve neza ko iyo witabira aya marushanwa, icya mbere ni ugufasha igihugu kumenyekanisha ibikorwa bikorerwa muri icyo gihugu. Iyo witabiriye amarushanwa, igihugu nacyo kiba kizi nyakuri ibihangano byiza gifite, kuko niyo shusho batuboneramo yuko koko ibihangano igihugu gifite. Madamu Mutamuriza Immaculée nawe ni umunyabukorikori, ariko ntiyagize amahirwe yo kwitabira aya marushanwa ya HEAP mu myaka yashize. Twahuriye ku Ikaze showroom yaje kubaza uko nawe ashobora kwinjira muri iyo nzu y'ubuguriro bw'ibihangano. Tuganira nawe abatangira twibwira. Nitwa Mutamuriza Immaculée, nkaba nkora ibintu bitandukanye, harimo amaji y'inanasi, amaji ya beterave, amakonfiture, nkaba nahinga bien sûr. Uko nageze aha rero nari maze iminsi mvuga nti mfite ibikorwa ndakora, ariko ntabwo nabonye umwanya wo gutangira kumenyekanisha ibintu. Ndiho nshaka rero ukuntu namenyekanisha ibintu byanjye, nibwo umuntu yambwiye ati hari showroom ushobora kugenda nawe ukareba, cyangwa wenda ukaba wagira chance bagashyiramo ibyawe. Ndaza ndeba ibintu, ngeze ahangaha hari amaji, mbona amaji, ndavuga nti bon, reka nawe mbabaze niba nashobora kuzanamo ibintu byanjye. Ndagenda rembaza uriya mudamu nasanze kuri reception, ndamubwira nanjye mfite ibikorwa, amaji, amakonfiture, ndanahinga, ariko nifuza kujya nzana ibintu byanjye ahangaha. None arambwira ati wabizana, ariko ugomba kuba waritabiriye amarushanwa. Ndamubwira nanjye nkora ibintu byiza, nshobora nanjye kwitabira amarushanwa kandi wenda nayatsinda. Nuko rero nageze ahangaha nta kundi. Bambwiye ko ubundi abaza mu marushanwa bagomba kuba barayitabiriye mbere, ariko ngo ubu ngubu bashobora kuba barabemereye kuba bakwemerera abantu bashyashya mu gihe bafite ibintu bishyashya bidasanzwe ku isoko, bitazwi, ko nabo bashobora kubemerera. Uyu munyabukorikori arashima cyane uko kwishyira hamwe kwa bagenzi be, ndetse akaratanga n'ubutumwa. Ndabona ari ikintu cyiza cyane cyane ku bantu badafite ukuntu bamenyesha ibikorwa byabo, kandi bituma umuntu ukora utwo ubukorikori yumva ko bifite agaciro, kandi wahagera ugasanga n'abandi bantu bakora ibintu ukabyigiraho nawe, ukamenya n'ibintu byinshi cyane bikorwa mu Rwanda. Njye nifuzaga ko baba babimenyesha abantu benshi, nta wari ubigiye, nagize chance ndabimenya, ariko hariho abantu benshi bakora ibintu batahazi kandi bakibyihereranye, yaba nk'ukuntu bashobora kubimenyesha abantu benshi. Bashobora no kuba babigirira nuza publicité. Twifuje kumenya uko ubufatanye hagati ya ICAR ndetse na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda buzakomeza kuba bumeze. Twegera ushinzwe guteza imbere ba rwiyemezamirimo muri Minicom, atubwira icyo Minisiteri
izakomeza gufashamo aba banyabukorikori? Hari gahunda zitandukanye zirebana no gushaka amasoko. Abanyabukorikori nabo bajya bitabira cyane cyane nk'iri shyirahamwe izi ndashyikirwa zibumbiye muri ICAR, akaba nyine ari aba bakurikirana aya marushanwa y'abanyabukorikori. Hari za gahunda zijya zigaragara mu birebana no kwitabira amamurikagurisha ari hano imbere mu gihugu. Nababwira ko turabafasha mu birebana no kubona aho bacururiza ibyo bihangano nk'igihe ari amamurikagurisha yabereye hano imbere mu gihugu. Ariko nanone hari n'ibindi bikorwa birebana no gushaka amasoko mu bihugu byo hanze. Hari igikorwa kijya kibaho nka minisiteri ikajya barabonye amahirwe mu gihugu runaka, nk'umuyobozi akajya muri icyo gihugu agaherekezwa n'abikorera. Abikorera byaragendeye kureba ese muri icyo gihugu bagiyemo hari amahirwe twaba dufite kubikorerwa mu Rwanda kugira ngo bibe byabona amasoko. Aha navuga ko abanyabukorikori nabo bafite amahirwe menshi cyane iri shyirahamwe ICAR. Ndibuka ko muri Turki bigeze guherekeza nyakubahwa Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda bajya gushaka isoko. Amasoko abahari. Hari n'andi mahirwe atandukanye baherekeza abayobozi b'igihugu bagiye gusura igihugu runaka, ariko noneho nabo bakabaherekeza mu rwego rwo kujya gushaka amasoko. Gusa ahubwo icyo nakangurira nk'iki cyiciro cy'abanyabukorikori, nk'uko nabo babizi, bazi ko ibihangano nyarwanda birakunzwe cyane n'abanyamahanga. Ahubwo icyo dusabwa ni iki? Nuko dukora ibihangano tukabikora neza kandi ku bwinshi, tunagendeye kuri ya masezerano tuba twagiranye na rya soko, kuko akenshi tugirana n'abo bo hanze amasezerano, ariko ugasanga rimwe na rimwe ntabwo twubahirije ibyo twumvikanyeho. Ndashaka kuvuga yenda ingano ya bya bihangano twumvikanyeho, ubwiza, ndetse no kuba twabigemura muri cya gihe twumvikanyeho. Ibi nibyo mba ngira ngo nshishikarize aba rwiyemezamirimo bari muri iki cyiciro. Twakomeje kwifuza ko gitera imbere kandi nabo ubona ko barabyifuza kuko bamaze kubigaragaza. Dushimangira rwose gukomeza gukora neza ibihangano byabo ku bwinshi, ndetse bakajya banubahiriza amasezerano baba bagiranye na wa muguzi bumvikanyeho. Ndumva rero ubu bufasha buriho, ahubwo turabasaba ko bafatiye mbere kutitesha aya mahirwe. Inshuti bakunze b'ikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere mutegurirwa na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Ibi rero nibyo twabateguriye ku bijyanye naho imyiteguro igeze y'amarushanwa y'indashyikirwa z'abanyabukorikori aba buri mwaka. Iyi ikaba ari HEAP ya 4 ugereranije n'igihe ayo marushanwa yatangiriye. Tubashimire rero muri iyi minota mwadukurikiye muri iki kiganiro, kandi tubararikire ikiganiro cyo ku cyumweru gitaha ku isaha nk'iyi. Twari mu kiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere, nk'uko bisanzwe mwari kumwe na Vincent Mpakaniye usanzwe abagezaho iki kiganiro. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere ni ikiganiro mugezweho na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Kibagezaho ibikorwa byose bifatiye kuri iyo minisiteri, nk'urwego rushyiraho politiki, amategeko ndetse n'amabwiriza bigamije guteza imbere ubucuruzi n'inganda. Kibagezaho kandi amakuru ku bikorwa binyuranye by'iyo minisiteri ndetse n'abafatanyabikorwa bayo. Muri iki kiganiro mushobora gukurikira uko ubucuruzi buhagaze, bwaba ubw'imbere mu gihugu, ubwambukiranya imipaka cyangwa hanze y'igihugu, ndetse n'ubw'ibikomoka kuri peteroli.
Ikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere kivuga ku bucuruzi buciriritse bw'abanyamyuga n'abanyabukorikori, gitinyura abantu guhanga umurimo, ubucuruzi bw'inganda nto n'iziciriritse, ubw'inganda nini zihakaza abantu benshi, gushakira amasoko umusaruro ndetse n'amategeko agamije guteza imbere ubucuruzi no kurengera abaguzi.